Turabasuhuje mwe mutwereka ko mubana natwe buri munsi, Imana ibishimire. Tugiye kuberekera hamwe ama YouTube akomeye hano mu Rwanda, ama YouTube akurikirwa cyane ndetse kandi bigaragara ku maso ya buri umwe wese. YouTube channel iri ku mwanya wa mbere muri channel zifite subscribe nyinshi ariko zikaba zidakurikirwa, turahasanga Infimax. Infimax, iyo ni YouTube yamenyekanye cyane, ariyo bivugwa ko yagiye ikora byinshi bitandukanye, ariko mu by'ukuri ugiye gutondekanya ama channel akurikirwa, iyo ntayirimo habe na gato. Noneho tujya kuzana ama channel akurikirwa cyane tutiteye ku bijyanye n'ama subscribe, channel bita Yago TV Show iraza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa kabiri turahasanga channel ariyo Isimbi TV. Ku mwanya wa gatatu turahasanga channel bita Agasaro TV. Hanyuma ku mwanya wa kane turahasanga channel bita The Choice TV. Channel ni nyinshi hano mu Rwanda, zirarenga ibihumbi n'amahumbi, ariko mu by'ukuri byabaye akavuyo, ntawamenya. Hari n'igihe nubwo tuvuga ngo zirakurikirwa, uba usanga bakoresha za views z'ingurano, ugasanga mu by'ukuri ahantu njya mfatira abantu, ugasanga videwo imwe yagize wenda views 50,000, bwacya yashyiraho videwo kandi ukabona videwo ntagisamaje, ugasanga videwo yagiye mu 500,000. Ukibaza se abantu batakurikiye uyu munsi bakurikiye ejo bavuye hehe? Ukibaza se nimba afite subscribe wenda 5K cyangwa se 10K, ukibaza izo views zivuye he? Wenda ntabwo tuje gukonfirima ko umuntu agomba kugira views zingana na subscribe afite, ariko uko biri kose nibura ukabona ko hari isano bifitanye. Birashoboka ko washarinze kandi abo usharinze bose siko bakora subscribe, ariko se mu by'ukuri njyewe ndibaza, kare nahoze ndi kureba channel runaka ntari buze kuvugira ahangaha, kuko burya ntabwo ari byiza kuvuga ikintu kitamamaye kandi ukakivuga na ba nyirabyo batabishaka, uba wamamaje, kandi muri iki gihe nta gukorera ubuntu. N'izo nababwiye ngira ngo murabizi ko hari n'izindi nyinshi nyinshi wenda navuga ko zikurikirwamo gake, ariko mu by'ukuri nababwiye ziriya kuko arizo mfite ikintu nziziho. So nk'Agasaro TV ho mu by'ukuri ni channel nkunda cyane, ni channel navuga ko hari aho nifuzaga ko yangeza, wenda sibyo ko bitabashije gukunda, ariko nizera neza ko bizashyira bigakunda. So turabashimiye cyane rero kuko mubana natwe buri munsi, kandi twishimira mu by'ukuri urukundo mutwereka. Nibutsa abantu rwose batarakanda subscribe, kanda subscribe umuvandimwe, aha hantu hagiye gushya, aha hantu bigiye gukunda. Ngira ngo urabizi neza ko iyo umuriro ugiye ushaka cyangwa se bashaka ko waka cyane, barabanza bagafatisha, bamara gufatisha wa muriro uzuguruka, ntabwo umenya ko ari wa wundi. Rero nanjye ndabatumiye mukande subscribe, comment, share, ubundi hahire rimwe bavandi. Nzajya mbagezaho amakuru yizewe kandi atunganye kandi aziye ku gihe, kubera ko ni ibintu biba byateguwe. Hazacaho music, hazacaho ibikorwa byinshi cyane. Murakoze rero, umusore wanyu King Love.